Ya. Ndabasuhuje cyane abakunzi bacu kuri channel yacu ibigezweho updates. Byaragahinda kenshi ishavu n'akababaro ku muryango w'umusore witwa Semahoro Patrick w'imyaka 29 ubwo yakoranaga amasezerano ya burundu yo kubana n'uwo yihebeye witwa Nyantore Emewe w'imyaka 50 utuye mu gihugu cy'Ubwongereza. Umusore yagize amahirwe yo kwibonera umukobwa cyangwa se umukunzi we w'imyaka 50 n'umudiaspora. Ngo n'umuhango wabereye imbere y'umwanditsi w'irangamimerere akaba n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gashaki Ntambara Aran ubera imbere yabaherekeje abageni ndetse na bamwe mu baturage b'umurenge wa Gashaki bari baje gusaba serivisi zitandukanye ku murenge. Biyutsa ko uyu murenge wa Gashaki n'umurenge uherereye mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru niho uyu muhango wabereye. Inkuru dukesha ikinyamakuru Isonga News ivuga ko umunyamakuru ngo akimara kumenya iby'inkuru yanyarukiye ku murenge wa Gashaki ariko ntiyabasha guhabwa imvamutima za Semahoro Patrick n'uwo yikundiye Nyantore Aime kuko birinze kugira icyo batangariza umunyamakuru. Nubwo yemeze gutyo gusa ariko umubyeyi wa Semahoro Patrick witwa Mukubano Charles kubwayo we yagize icyo atangaza. Yavuze ko atanyuzwe n'icyemezo cyafashwe n'ubuyobozi bw'umurenge nyuma y'uko atambamiye iryo sezerano ariko bikarangira badahaye agaciro ubwo butambame bwe. Umubyeyi we yagize ati sinishimiye icyemezo cyafashwe cyo gusezeranya umwana wanjye nibyare w'imyaka 29 n'umupfakazi w'imyaka 50 kandi natambamiye uwo muhango nk'umubyeyi w'umwana wanjye ariko ubuyobozi ntibubihe agaciro. Ibi byanyeretse umuco mubi wa ruswa ukunze kuvugwa mu nzego z'ibanze. Umubyeyi ntibyamushimishije ntiyashimishijwe na gato no kubona umwana we w'umusore umeze neza cyane udafite ikibazo na kimwe agiye kurongora umukobwa cyangwa se umukunzi we w'imyaka 50. Uyu mubyeyi we yanabikabirije cyane akoresha ijambo rikomeye cyane ngo agiye kurongora umupfakazi w'imyaka 50. Uyu mubyeyi yakomeje avuga ko impamvu atishimye icyemezo cyafashwe n'ubuyobozi bw'umurenge ahubwo akabihuza na ruswa. Umubyeyi yagize ati hari itegeko rigenga abantu n'umuryango n'uburyo imihango y'ishyingirwa ikorwa ariko harimo byinshi birengagije ahubwo bagakoresha ububasha bafite mu nyungu zabo bwite. Icya mbere basezeranije abantu batavuze ibisekuru byabo ngo harebwe niba batahurira ku gisantera cya karindwi. Ikindi ntibubahirije ihame ryo gusezeranya abageni hashingiwe kuri umwe muri bo utuye cyangwa ukomoka mu murenge wa Gashaki ndetse ntibanubahirije ibyo umuco nyarwanda uteganya mbere yo gusezeranya abakundana birimo n'ubwumvikane bw'imiryango yombi ushyingira n'ushyingirwa. Sinaringamije kwica ubukwe bwabo ahubwo nk'umubyeyi naringamije ko bumva gutamba amakwanjye noneho isezerano rigakorwa nyuma yo kubahiriza icyo amategeko ateganya. Ari nayo mpamvu nsaba ko iryo sezerano ritahabwa agaciro cyangwa se abakandagiye itegeko bakabibazwa. Umubyeyi w'uyu musore yarakaye cyane kuri we yumvaga umwana we yaza kumugisha inama mbere y'uko asezerana n'uyu mugore w'imyaka 50 wituriye mu gihugu cy'Ubwongereza. Ariko uyu mubyeyi nanone ntagazi aho iterambere rigeze abantu benshi babishakira ba diaspora. Umusore yigiriye amahirwe yibonera umu diaspora bamugani wabivuga imyaka ni mu mibare ko yasezerana n'umuntu w'imyaka 50 ntacyo bitwaye ikingenzi n'uko bakundana. Ikingenzi ni uko yiboneye umukunzi kandi umukunzi w'umudiaspora wituriye mu gihugu cy'Ubwongereza. Ese ubundi amategeko y'ishyingirwa ateganya iki? Ubundi itegeko na 32 akarongo 2016 ryo kwa 28/8/2016 rigenga abantu n'umuryango mu ngingo zaryo y'ijana 66 ijana 67 zikaba zigira ziti duhereye ku ngingo y'ijana 66 ugushyingiranwa k'umugabo umwe n'umugore umwe gukorera mu butegetsi bwa leta ku bushake bwabo niko konyine kwemewe n'itegeko.
uko gushyingirwa gukorerwa ku mugaragaro imbere y'umwanditsi w'irangamimerere waho umwe mu bashyingirwa atuye cyangwa aba. Abanyarwanda baba mu mahanga bandikishiza kandi bagashyingirwa mu biro by'uhagarariye u Rwanda muri icyo gihugu. Ingingo y'ijana 37 yo iragira iti ishyingirwa rikorewe imbere y'ubutegetsi rishobora kubanzirizwa n'imihango gakondo ndangagaciro y'umuryango nyarwanda irimo iyi ikurikira. Rimwe, umuhango wo gusaba no gufata irembo uhuza imiryango y'abifuza gushyingiranwa ikemeranwa ko nta nzitizi yo gushyingiranya abana bayo. Kabiri, umuhango wo gusaba umugeni no gukwa ugaragaza amasezerano y'ubwumvikane hagati y'imiryango ibiri yemeranya ko umuhungu n'umukobwa bayikomokaho bazashyingiranwa kandi ko iyo miryango yombi izakomeza gufasha no guhagararira ishyingirwa ryabo. Icyakora iyo inkwano itabonetse ntibibuza amasezerano y'ubushyingiranwa kwemerwa. Ibyo itegeko riteganya ku byerekeranye gushyingirwa kw'abantu babiri hagati y'umugabo n'umugore cyangwa se hagati y'umusore n'inkumi biyemeje gusezerana imbere y'amategeko. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'Umurenge wa Gashaki Intambara Aran kuri izi mvururu zabereye imbere yabo we avuga ko nta burenganzira afite bwo gutanga amakuru. Uyu muyobozi akaba yagize ati nta burenganzira bwo gutanga amakuru mfite, ahubwo mwabaza umuyobozi w'akarere kuko ubwo twari mu itorero Isonga batubuje kuzongera gutanga amakuru. Nubwo hari benshi batashimishijwe n'ishyingiranwa rya Eme Nyantore, umukunzi wa Semahoro Patrick utuye mu gihugu cy'Ubwongereza, ariko abangaba batabyishimiye akaba ari abo ku ruhande rw'umuhungu, abo ku ruhande rw'umukobwa bo babyiniraga ku rukoma nyuma yo gusezerana kubana akaramata aho basezeranye ivangamutungo rusange. Ngayo nguko ngayo makuru ari kuvugwa. Semahoro Patrick, umusore w'imyaka 29, akaba yitomboreye umugeni we, akaba yitomboreye inkumi ye y'umudiaspora yitwa Eme Nyantore, bakaba basezeranye imbere y'amategeko mu Murenge wa Gashaki aha ni mu Karere ka Musanze, ariko abagize umuryango w'umuhungu bakaba batabyemera habe namba, bakaba batabyishimiye kuri bakawumva ko isezerano riramutse riteshejwe agaciro ari byo byaba ari byiza cyane. Ariko ku ruhande rw'umukobwa abagize umuryango bo barishimye cyane, bishimiye yuko Eme Nyantore atomboye umusore mwiza cyane, bakaba bagiye kubana akaramata. Ndabashimiye cyane. Iyi ni channel ibigezweho update.